Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Zamuri Imana yashikiwahiro kandi. Hallelujah. Twatangiye tugiye guhimbaza Imana. Sabe Davide asengera Imana. Hanyuma tutangire. Mana data mu izina rya Yesu Kristo, murabonye kuza imbere yawe turacyagushimira kuhimbaza. Uwiteka nyir'ingabo Imana tugushimiye kuko duhuriza tugushimiye kuko waturiye ahantu bamwe ukabarinda bari kuza. Nyir'ingabo Imana ishimwe ibyawe. Tugeze mu kanya keza rero nyir'ingabo ko kwihaza izina ryawe, kubera kuko waturinze utubera amaso, warinze imibiri yacu, warinze ingingo zacu, tugiye kuguhimbaza. Ndakwinginze kugira ngo ube kubana natwe, ukire kutugirira neza, tugiye kuguhimbaza kwihimbaza, tugiye guhimbaza izina ryawe, izina rya Yesu Kristo. Ngaho bana natwe rero utugirire neza, ukawera bane natwe, imbaraga zawe zibane natwe, iyoborere uguhaye gahunda, wowe bane natwe, bane natwe n'abaye Yesu Kristo. Ngaho natwe kandi utegeke rero, dushima ibyarangiye tukuragije n'ibiri imbere, niko tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Abicaye, haleluya. Amen. None muhaguruke. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye we. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe, twarayibonye we. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe mwami w'abami, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe mwami w'abami we, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe mwami w'abami, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe mwami w'abami, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe iragaragara. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe twayibonye twambaye ubusa. Ineza yawe twayibonye dushonje. Ineza yawe twayibonye mu bukungu. Ineza yawe twayibonye twaburaye. Ineza yawe twayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe twayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza yawe Yesu we, twarayibonye. Ineza
It's
twaje tuje kugutaramira ngwino utaramane natwe ubane natwe tukweretse porogaramu zose uko zipanze kugira ngo ziyoborwe nawe mwami ntabwo ari twe ahubwo aba ari wowe ganza kandi utegeke mu izina ry'umwami wacu Yesu tubyambaje twese duhagurutse turasoma Zaburi 23. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza irenge mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe, inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Ntunganyiriza neza mu maso y'abanzi banjye, musize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kigasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose iriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Tugihagaze reka dufate igitabo cy'indirimbo twese turabifite, dutangirane n'indirimbo ya 15 mu gakiza. Karibu n'abaririmbyi tuzamurira amasezerano yose ku Imana itanga. Amasezerano yose uko Imana iyatanga yakomeze n'amaraso umwagaho ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano isi twishimiye kubabona, twishimiye kubona ubwiza bwanyu buri ku maso yanyu. Uhereze Imana icyubahiro. Turi mu gitaramo rero cyo guhimbaza Imana dufatanyije n'urubyiruko rwacu, harimo urubyiruko rubarizwa mu mashuri ndetse n'abarimu dufitemo hano, bityo twifuje gukora igitaramo cyo guhimbaza Imana. Haleluya. Ubwo nyine usanzwe tukigira cyiswe bye bye vacances, ariko ubu ntabwo ari bye bye vacances. Dufite intego dusanga mu Bakorino ba mbere ibice byaho 6 umurongo wa 19, haravuga ngo mbese muzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ni muri abantu ngo mwigenge. Haleluya. Amen. Bye bye vacances twabaye tuyivuyemo, ahubwo dushaka kugira ngo tumenye neza kandi dushishikarize kumenya ko tutari abacu ngo tugire gute mwigenge. Yesu nashimwe. Amen. Iyo niyo ntego rero y'igitaramo cyacu, nuko kwibutsa ko utari wawe tugire gute mwigenge. Uwa Kristo kuko yakuguze igiciro gikomeye cyane cy'amaraso ye.
Haleluya. Haleluya. Ese mukanya keza rero kwakirana twiyumvana bikaze mu nzu y'Imana. Yesu ashimwe. Jewe bahagaze imbere yitwa Byiringiro Thierry. Turaziranye cyane. Tuzamura ibiganza dusuhuza. Haleluya. Haleluya. Ngiye kwakira abashyitsi rero mu buryo bumeze gutya. Ndasaba umushumba wacu ahaguruke atwakirira abasangwa. Yesu ashimwe. Hanyuma abashyitsi urubyiruko turabakira. Sibyo? Ko twagiye bikomanga ashobora kuza kureba bagataha baturutse he. Haleluya. Urubyiruko ari igihe rugenda rukajya muri Amerika rugakomanga, ukajya mu Burusiya rugakomanga. Umusaza rero ashobora kubareba akavuga ati abazungu baturutse he. Turabanza rero tubakire tubapresente hanyuma ze kubaganiriza yabamenye neza. Haleluya. Agiye kutwakirira abasanga rero reka ahaguruke tumukomera amashyi. Haleluya. Mamfasha tukazamurira Imana yacu cyubahiro. Haleluya. Amen. Ngiye kubanza nakire abayobozi bari hano imbere, hanyuma mbone kwakira abasangwa muri rusange. Amen. Reka mbanze nakire n'ubundi perezida w'urubyiruko muri paruwasi yacu. Pasiteri Isayi nawe ahaguruka asuhuza iteraniro ry'urubyiruko. Haleluya. Amen. Reka nakire Pasiteri Revera Zaburone nawe ahaguruka asuhuze iteraniro. Eren Kwaya nayo ihaguruke. Reka nakire n'urundi rubyiruko ruri muri iki giterane rwa hano ndetse n'abakuze babonetse muri kino giterane bahaguruka nabo batere haleluya. Yambwiye ko abashyitsi aza kubakira, ariko reka nakire mama Pasiteri kuba hari gasanze ahaguruka dusuhuze mu izina rya Yesu. Tumubonye nawe turishimye ko ni inshuti yacu, twakoranye umurimo kuva mu Kiyovu, ubu bayoboye paruwasi ya Gasanze. Tubabonye bageze hano rero dushima Imana cyane. Amen. Reka nakire Evangeliste Joseph nawe kuva mu Kiyovu. Abandi ndahereza umuyobozi w'urubyiruko kugira ngo abakire. Umushumba wacu tumutunga ibiganza tumusabire umugisha. Imana igiye dufitemo amakorari bahugurutse ndetse n'ayakiri kwaya. Abagize ayo makorari bahaguruke nabo badusuhuze. Iriya groupe mureba hariya ni y'abamizisiye nabo reka badusuhuze.
Haleluya. Haleluya. Ngeze rero mu kanya ko kwakira abashyitsi. Turi kumwe n'itorero PEFA kandi turi kumwe n'abavandimwe bacu Methodiste Libre Paroisse Induba. Haleluya. Turi kumwe n'amakorali yabo. Turi kumwe na korali yaturutse muri PEFA Ijwi ry'Imana. Reka bahaguruke badusuhuze. Kabiri gatatu. Ejo abo twari turi kumwe narabwiye ikirungo kiranga urubyiruko n'ibirungo bitatu. Ikirungo cya mbere ni amashyi. Haleluya. Ikirungo cya kabiri ni streamer. Haleluya. Ikirungo cya gatatu ni akaguru. Haleluya. Ibyo birungo bitatu nituza kubikoresha turahumuza karisira bimwe. Haleluya. Kubimenya ko twateze. Hanyuma ndasaba perezida wa korali Ijwi ry'Imana afashe yegere hejuru atwakirire abo bazanye abayobozi babaherekeje aravunagura mu magambo make. Yesu cyubahiro. Haleluya. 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 Voice of God choir. Haleluya. Amen. Amen. Nshimira Imana n'umugisha. Imbaraga n'amavuta zikomeze zibane nawe. Ni inshuti nziza kandi ni inshuti y'umumaro. Izo nshuti dukeneye muri ino minsi ya none. Dukeneye gusaba inshuti z'umumaro runo rugendo turimo bitoroshye. Amen. Nshimira Imana ko mbere twagezanga amahoro tukaba twarabize kandi tubishoje. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Ntabwo dutinda, ntabwo tujya imbere muri byinshi. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo naho yari umwana muto azi gusenga Imana azafashwa no gusenga. Amen. Bavuze kwakira abantu twagendanye. Reka mbe na mbere abantu baje baherekeje korali Ijwi ry'Imana, usibye abarangaha abandi bantu batwaranye bagakiza korali Ijwi ry'Imana, reka bahaguruke gatoya bajye ijuru. Wicare mugubwe neza kuko twari Imana y'umugisha. Amen. Umushumba wacu ntabwo abaye ngombwa ko tubana ku bwa gahunda nyinshi zitandukanye, ariko hari abo bakorana umurimo w'Imana, ariko by'umwihariko akaba ari n'abaterankunga ba korali yacu Ijwi ry'Imana. Reka dusabe umubyeyi wacu uturebera buri munsi, akaba n'umuterankunga wa korali yacu, by'umwihariko akaba n'umudiyakoni mu itorero rya PEFA Nyabitare. Haguruke eheze icyubahiro. Bavuga mu izina bari bigoye nta bana bo kuba biravanga bo kuba bubawe. Kadusabe umupapa Igikwere reka haguruke nawe n'umuterankunga wa korali yacu n'umudiyakoni wo kwitoro rya PEFA Nyabitare, nawe haguruke dukomere Imana amashyi. Yitwa Muvunyi. Imana igire gute umugisha. Gusabira mushaka kubyijyanira, ariko Imana yabiguhaye ugubwe neza. Haleluya. Turi kumwe n'abandi bashyitsi kuko nabivuze, Ami Rogezi kugira ngo bari kuhagera baradusuhuza mu kanya bamaze gushira kwicara we neza. Haleluya. Haleluya. Igiye kwakira rero
Eri Kwaya itambuke turirimbe. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Mana yizi ifite nyinshi kandi bikora ikitaye kutendebuka kw'imitima yacu. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Mana yizi ifite nyinshi kandi bikora ikitaye kutendebuka kw'imitima yacu. Mana shinga Imana
ukiranuke iherezo ry'urugendo hari umunezero ariko ihangane ukiranuke iherezo ry'urugendo hari umunezero imitsi ya none iraruhije imitsi ya none iraruhije ariko ihangane ukiranuke iherezo ry'urugendo hari umunezero ariko ihangane ukiranuke iherezo ry'urugendo hari
haleluya. Reka noneho rero twinjire mu munezero wacu dukoresha igihe hakiri kare. Tugiye kwakira ijwi ry'Imana riturira imbere indirimbo zabo ebyiri, hanyuma abigeze nabo baturirimbira indirimbo zabo ebyiri. Ninde wasa nawe isi cyangwa ijuru amabiyoza tukabe gamusizwe amabiyoza tukabe gamusizwe ninde wasa nawe isi cyangwa
bibe mu mitima yacu ariwe bibe mu mitima yacu ariwe ubuturo
amen.
iyo watera akarenge ugatambuka Yesu ashimwe Imana ikongerera connection urubyiruko rwa Methodiste Libre y'Ibatsinda tuzamura Imana icyubahiro ubwa connection Imana igiye kutugira. Haleluya dushimiye Imana cyane kubw'inshuti zacu ry'Imana abigeze turabakunda cyane kandi kubakunda kandi haleluya turabakunda n'ukuri kuba twarabatekerejeho tukifuza ko mubana natwe nuko tubakunda. Yesu ashimwe Yesu ashimwe gusa rero hari igihe bizagenda neza murabibona hano haruguru kare mwasanze twamaze guhirika inkingi twamaze guhirika mu buryo bw'umwuka turifuza guhirika hano haruguru. Haleluya hanyuma tukazataramira Imana dusimbuka tugera hejuru. Haleluya kandi usibye mu buryo bwo kwizera gusa no mu buryo bw'umubiri turi kubibona ko Imana iri kubikora. Yesu Imana yacu cyubahiro. Haleluya umuvugabutumwa wacu rero kubera gahunda afite yihutirwa agiye kutugezaho ijambo ry'Imana hanyuma dukomeze tugire dagadure. Haleluya tugiye kwakira rero umuhanzi adususurutse mu minota mikeya twavuganye hanyuma abazanye ituro uraba turitambutsaho hano hanyuma dukora iyo bintu byose hasoza basaba pasiteri Israel asengere umukozi w'Imana ahita tugezaho ijambo hanyuma dukomeze tuganire. Nabonye benshi mu rubyiruko ari abanyeshuri nanjye ndi umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda. Haleluya reka nsabe abaramyi bamwe na bamwe bazana imbere dutaramira Imana akanya gato. Ko tutazacogora naho amaso yashira kurira Chumbi,
ntegereje ni kenshi nakumvise
wejejwe izina ryawe witwera muri aka kanya rero dusaba umugisha abatanze amaturo kugira ngo aho bakuye wongere uhashyire kandi bagomare imigisha iva mu ijuru kandi ukomeze kubambura mu buryo bw'umubiri n'ubw'umwuka wera wa Isiraheli kubanga amaso bizadukiza intege nkeya tukweretse urubyiruko ruri aha hantu nta wundi wo guhanga amaso ni wowe niwe wenyine dukwiye guhanga amaso mu minsi yacu ubusore bwacu niwe wenyine dukwiye guhanga amaso mwami muri aka kanya tujya kumva ijambo ryawe turakwinginze ngo buri wese waje hano afite inyota yo kukubona akubone uwaje afite inyota mwami yageze ku iriba muri uyu mwanya ijambo ryawe rimubera amazi meza kandi rimubera isoko idakama ko niko tukweretse n'umugaragu wawe ugiye kudusangiza kugira ngo mwami akubera impanda wivugire kandi umwambike imbaraga dusabye twize kurusha Yesu Kristo.